Ndabasuhuje mwese bakunzi ba Kalebu Ntizaduhana, amahoro y'Imana nabane namwe aho muri hose, ndabakunda cyane by'umwihariko. Nongeye kugaruka imbere y'ubwiza bw'Uwiteka. Nk'uko mubizi, uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo, umunsi wo kongera urukundo hagati y'abantu bakundana. Ni umunsi udasanzwe w'abantu bakundana. Mukomeze kugwiza urukundo hagati muri mwebwe, haba abafite ingo, mugire urukundo, mukundane, ndetse abafashanya mukomeze mufashanye, ni byiza cyane. Ntabwo uyu munsi gusa, ntabwo uko muwutekereza ntabwo ari kure, ahubwo ni umurage twasigiwe n'Imana. Muze rero tuwusigasire, tuwufate neza, bityo rero Imana izarushaho kutwishimira kandi izarushaho kudukunda. Rero ndabifurije abakundana, abafite ingo, kugira ngo mukomeze mugwize urukundo, abafitanye ibibazo n'amakimbirane murusheho kubikemura, ndetse mukomeze mubane neza mu mahoro, ni byiza cyane. Biragoye kubona umugore n'umugabo bahora batongana, bahora bashwana, ntabwo binezeza Imana. Niba uri umukristo rero usenga Imana, ukabona mu rugo rwawe ntibigenda neza, ugahora ushwana n'umugore n'umugabo, mugahora mufitanye ibibazo hagati yanyu, nimubikemure rero. Iki ni igihe cyo gukemura ibyo bibazo bikavamo. Ni Kalebu rero mbazaniye indirimbo. Rero by'umwihariko dufite indirimbo tugiye kugaragaza kuri Burakeye TV na Isirayeli bita "Haranira guhamya uwo uri we". Ni indirimbo nziza cyane, "Haranira guhamya uwo uri we" ni indirimbo tubazaniye. Uwiteka Mana, Mana nyiringabo, Uwiteka Mana, Mana nyiringabo, umperese guhamya uwo ndi we, abandeba bose bazanyibwiriho, kandi uzampe iherezo ryiza. Uwiteka Mana, Mana nyiringabo, Uwiteka Mana, Mana nyiringabo, umperese guhamya uwo ndi we, abandeba bose bazanyibwireho, kandi uzampe iherezo ryiza. Haranira guhamya uwo uri we, haranira guhamya uwo wamenye. Nukuri, nukuri, haranira ikamba ryawe, umwanzi Satani atari kunyaga. Haranira guhamya uwo uri we, haranira guhamya uwo wamenye. Nukuri, nukuri, haranira ikamba ryawe, umwanzi Satani atari kunyaga. Wowe mugenzi ubwari yo mu ijuru, haranira iyo nzira watangiye. Nubwo intambara ari nyinshi ku mukristo, haranira iyo nziza watangiye. Ibi tugerageza ari byinshi ku bakristo, haranira iyo nzira watangiye. Haranira guhamya uwo uri we, haranira guhamya uwo wamenye. By'umwihariko hari indi ndirimbo yindi nkunda, indirimbo ya Serge Iyamuremye, iriya ndirimbo "Aleluya". Ndayikunda cyane, ijya inyubaka, ndayikunda cyane. Iyo ndirimbo ndayikunda cyane, niyo ngiye kubaririmbira. Ndayikunda cyane indirimbo "Haleluya, Haleluya, amashimwe yose na yawe. Haleluya, icyubahiro cyose ni cyawe. Oh, haleluya, amashimwe yose na yawe. Oh, nta wundi nambaza atari wowe, nta wundi nambaza atari wowe. Wewe wameneye amaraso, ni wowe wameneye amaraso. Nta wundi nambaza atari wowe wameneye amaraso, ni wowe nabaza. Haleluya, icyubahiro cyose ni cyawe. Oh, haleluya, gukomera n'ukwawe Mwami. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Bifurije umunsi mwiza w'umunezero, muzahahe muronke. Ndabakunda cyane, amahoro y'Imana nabane namwe aho muri hose. Ndabakunda cyane, biranejeje cyane kandi mbifurije umunsi mwiza. Yesu naduhane icyubahiro.